Yo, urabizi se. Ibintu byafashe urundi rwego. Ibintu byafashe indi ntera kuri filime yacu Inzira y'umusaraba. Noneho ibintu byabaye ibindi bindi noneho kabaye. Filime yacu Inzira y'umusaraba noneho yazanye ibintu bidasanzwe. Fabiola noneho yatangiye noneho kuba yazana ibintu bitari bisanzwe kuri filime yacu Inzira y'umusaraba. Fabiola asigaye yifata akaroga noneho abantu. Fabiola kuri ino nshuro noneho yakoze andi mabara. Fabiola usibye ibindi bibazo yaragabwe afite. Fabiola usibye ibindi bibazo bigabwe bimwugarije noneho yifashe aho uburozi Cyusa. Ese guys, uratekereza ko Fabiola ibintu byari kwigira umunsi umwe bitaramucanga? Ese Fabiola ibintu byari gukora brikanya amafuti yose ari kugenda akora buri munsi? Uratekereza Fabiola umunsi umwe azabaho atekanye? Guys, niba ari ubwambi ugeze hano kuri Vinke Empire Ikaze, ndagusaba kugira ngo ube watanga inkunga yawe ukora subscribe kugira ngo tujyane mu bindi bikorwa byose tuba tukwageza umunsi ku munsi. Ese uratekereza Fabiola atarimo kwishuka gake gake? Ese uratekereza Fabiola imyanzuro zari gufata ahubutse umunsi umwe zitazamugaruka? Ese uratekereza buri kimwe cyose cyari gukora umunsi ku munsi atagenda yongera amakosa mu yandi? Guys, ageze naho aho uburozi Cyusa byanyabyo. Fabiola kuri ino nshuro noneho ari kugenda arengerera gake gake. Fabiola usibye ibibazo byagabwe afite byo ku byo yiteye ari kugenda yongeramo ibindi. Ese kuri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba, uratekereza Fabiola noneho bamenye noneho ko ari we wahaye uburozi Cyusa, uratekereza Fabiola yakorerwa iki? Ese uratekereza Fabiola kuri ino nshuro nibamara kumenya ukuri ko ari we wahaye uburozi Cyusa, uratekereza Fabiola hari izindi mibabazi arongera kugirirwa? Guys, murabizi ko tubakunda cyane, kandi murabizi ko mwebwe bakunze wa filime yacu Inzara y'umusaraba murabizi ko tubahoza ku mutima. Murabizi ko buri kimwe cyose dukoze ari mwe tuba turi gukorera. Ese guys, wowe uratekereza isimbi we na Fabiola na mama we, ese uratekereza bataba babiziranyeho bino bintu byose babiri gukorwa? Ese uratekereza kano gakino kose isimbi nawe ataba ari kugakinamo? Ese uratekereza Cyusa uburozi bamuhaye ko tubonye mama warimo kumusengera Cyusa araza kumera neza akire burundu? Guys, Fabiola agenda arengerera gake gake. Fabiola agenda akora amakosa menshi akagera akarengana urugero. Ese uratekereza iki mu gihe mama Cyusa yamenyeje ko Fabiola ari we waroze umuhungu we? Ese uratekereza noneho mama Cyusa araza gukorera iki Fabiola? Turabizi ko batavuga rumwe, turabizi ko mama Cyusa ndetse na Fabiola atari abantu bavuga rumwe, turabizi ko ari abantu batandukanye ndetse ari abantu bazirana bya hatari. Ese uratekereza noneho mama Cyusa naza gukeka ko ari Fabiola noneho wakoze bino bintu ku muhungu we, uratekereza aramukorera iki? Turabizi ko mama Cyusa nta mikino afite, turabizi ko mama Cyusa ku muhungu we buri kimwe cyose agikora kugira ngo abone umuhungu we abayeho neza. Ese uratekereza mama Cyusa we araza kwicara akarebera umwana wapfa kandi azi neza ko hariho umuntu wamugiriye nabi? Ese uratekereza mama Cyusa we ibyo bintu arabyihangana byo kuguma kwicara ahantu hamwe kandi azi neza ko umuhungu we atameze neza? Guys, niba uri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba, ndagusaba kugira ngo utange ibitekerezo byawe wambwira ukuntu wabimbiwe kuri filime yacu Inzara y'umusaraba. Kandi ndagusaba kugira ngo niba uri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba ntuve hano kuri Venke Empire udakoze subscribe kugira ngo tujye tukomeza tugendana mu bindi bikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, turabizi ko
mama wa isimbi nawe buri kimwe cyose kiba kiri gukorwa turabizi ko abakiri inyuma mama wa isimbi turabizi ko buri munsi nubwo abagishije turabizi ko buri kimwe cyose kiba kiri gukorerwa muri no rugo turabizi ko bimwe na bimwe babyateguwe nawe mama isimbi turabizi ko ari wowe wosha muri umunawe mama isimbi turabizi ko ari nawe wosha umukobwa we ese guys iribagiza muri no rugo abahagaze he ese iribagiza mubona hari ijambo abafite muri runo rugo guys turabizi ko urumwe wese agenda mwigiraho umwana mwiza turabizi ko muri runo rugo nta n'umuntu numwe ukunda iribagiza turabizi ko nubwo na papa we yigira nkaha mukunda ariko turabizi ko nawe imyanzuro yafata myinshi abazifata kuri isimbi ese uratekereza ko noneho mama isimbi nubwo afatanya na murumuna we buri mafuti yose bagenda bakora bakayafatanya buri cyaha cyose bagenda bakora bakagenda babifatanya umwe ku wundi ndetse biri byaha byose mama isimbi ndetse na murumuna we bagenda bakora bakayakorana ese uratekereza mama isimbi naza kumenya ko murumuna we noneho atwite ndetse akaba atwite n'inda y'umugabo we uratekereza noneho Fabiola arabahagaze he none kuri ino nshuro Fabiola turabizi ko yakoze amafuti akanarengerera Fabiola turabizi ko umunsi ku munsi agenda akora ibyaha ndetse ibyaha birenze ibindi Fabiola agenda yongera icyaha mu kindi noneho mama isimbi naza kumenya neza ko Fabiola ndetse atwite kandi tuzi ukuntu noneho Fabiola ameze ese mama isimbi we uratekereza arakorera iki Fabiola ese kuri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba uratekereza nono iribagiza we naza kumenya ko Fabiola yahaye uburozi icyusa ese uratekereza nono biragenda ute guys niba uri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba icyo ngusaba ni ukuba wakora subscribe hano kuri Venke Empire kujya tujye tuyana muri ko byose twatora kugeza umunsi ku munsi icyo ngusaba ni ukugira ngo wabe umunyamuryango wa Venke Empire kugira ngo ujye ubona ibikorwa byose twatora kubagezaho buri munsi ese wabukunda filime yacu Inzara y'umusaraba ese filime yacu Inzara y'umusaraba ikwigisha iki ese filime yacu Inzara y'umusaraba ni irihe somo igusigira ese niba ukunda kuyireba haba hari ikintu na kimwe waba wurungutsemo niba uri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba rero ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe wambwira ukuntu bayumva niba uri umukunzi wa nyawe ndetse niba unakurikirana filime yacu Inzara y'umusaraba umunsi ku munsi ese wowe Fabiola umwigira hiki ese niba uri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba Fabiola ubona hari ikintu na kimwe wamwigiraho ese mama isimbi we akwigisha iki niba uri umukunzi wacu Inzara y'umusaraba ese mama Cyusa we akwigisha iki niba uri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba ese niba uri urubyiruko isimbi we agusigira iki ndetse iribagiza we agusigira iki agusigira ihere somo ese Cyusa we hari somo yaba gusigira guys rero niba uri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba icyo ngusaba nuko watanga ibitekerezo byawe cyangwa se ukaba wakora subscribe kugira ngo tujye dukomeza tugenda n'ibikorwa byo tukogeza umunsi ku munsi niba ukunda filime yacu Inzara y'umusaraba ndetse niba uri umukunzi wa filime yacu Inzara y'umusaraba rero murabizi ko tubakunda cyane murabizi ko filime yacu Inzara y'umusaraba ihari kandi namwe turabizi ko mukunda filime yacu Inzara y'umusaraba turabizi ko muhari kandi turabizi ko muba mudushyigikiye mu bikorwa byo tubatukubageza umunsi ku munsi rero ndagusaba kugira ngo ube wagira inama Fabiola abe yareka ibyaha by'abakora umunsi ku munsi kandi turabizi ko buri cyaha cyose ukoze Imana irakizirikana ikazakikwishura rero ndagusaba kugira ngo ube wasengera Cyusa uburozi bamuhaye be bwamuvamo burundu atongera kuba bwa mutwaza wenda ngabe yahera mu buriri rero ndagusaba kugira ngo nuza kubura kuri nde Benedict kurikira filime yacu Inzara y'umusaraba ndabakunda cyane kandi muri abantu b'agaciro hano kuri Vink Empire kandi twagiye duhure kuri nde Benedict kurikira ndabakunda cyane.